bakunzi bacu bakunze burubuga rwacu kuri Ganza, kuri Tsinda ndetse n'ahandi hose duhurira, nongeye kubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda. Nongere mbasuhuze cyane kandi nishimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu Majyaruguru, Amajyepfo, Burasirazuba ndetse n'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Bari mu mahanga mwese mukomere kandi mukomeze mugubwe neza. Imana ikomeze ibane namwe kandi Imana yongere ibane n'aba bana turi kumva ba buri wirengero b'umugabo bita Bicahaga. Bicahaga ngira ngo muramuze ku mateka nyakuri, nawe ubu ngubu uri mu buhungiro. Hakaba rero hakwirakwiriye audio twabonye ya Bicahaga, turaza turaza gushyiraho. Ariko mbere yo gushyiraho iyo audio turabagerageze tubanze kuvugana, nk'uko natwe turi hano mu Rwanda tugerageze kubanza kuvugana n'umuryango we uri hano, kuko hari madamu, twumve icyo abivugaho, kuko niba ibyo bintu ari byo tubanze twumve icyo abivugaho. Aha rero kaba cyaba ari ikibazo, kuko ukurikije uko iyo audio yavugaga twumva ko abana bari bari kugenda, niba bari bagiye kwa nde turibuze kumva, niko numva ko ari kwa mwene wawe, ari kwa nyirasenye, ari kwa nyina wabo. Turibuze kubikurikira neza mu audio, cyangwa se niba umudamu aribuze kubitubwira, kumva rero ko ikingiki nacyo ari ikibazo. Niba ko ngo baza gufatirwa mu nzira, babara bafotora babaza aho bajya, umwana umwe ati ngiye tugiye Masaka, niba ngo yagiye Masaka avuga gutya, aho ngo baza kubakurikira basanga bari bagiye niba ari Kibungo hehe. Ubwo turaza kubikurikira neza. Ubwo rero hagataho ngaho biza kurangira ku itariki ko batubwiraga, tariki 17 hari ngo hari mu masaha 3 kubera icyo gihe ngo bakaba batarabaciryera. Ariko ibyo ari byo byose aho bari, ngira ngo ni ikibazo hano mu Rwanda. Tujya dukunda kuvuga ikibazo cy'abantu baburirwa irengero cyangwa se ibindi, cyangwa se tukumva ngo umuntu yagiye burundu yabuze se nyuma akaboneka, ariko uko byagenda kose tugomba kuboneka. Reka rero twumve icyo madamu wa Bicahaga Audra avuga kuri iki kintu, noneho tubashe kugira ngo tukonfirime neza, tumenye iyo nkuru, nyuma none turaza kumva icyo Bicahaga nawe yari yatangaje. Alo, wiriwe? Ni Mwizerwa. Nagira ngo tuvugane gato, nayo numvise twumvise amakuru ari kuvuga yuko abana banyu, abana bawe baburi wirengero, nibyo? Yego, na nukubabura na bavuzi bagiye ejo bagiye gusura bene wabo muri Rwamagana. Ni Rwamagana? Muri kazo muri Rwamagana. Ni mu karere ka Rwamagana. Ubwo ni Rwamagana yerekera umujyi wa hafi y'umujyi wa Kigali cyangwa inyuma kure? Ni muri Kibungo. Ni muri Kibungo? Uwo basuraga ni iki cye cyabo? Ni ukuvuga ko Bicahaga mugabo wawe na se wabo uwo musore wari ubajyanye bavindimwe. Nuba ko muri rusange abana bari bagiye kwisurira famiye, muza kuri gusura famiye. Ariko azahita bavanwa, none ndabona telefone zabo zavuyeho. Ariko impungenge nagize nyine nubwo nazigize, nari ngiye no kubagarura ngeze ndavuga n'abana kuva bapanga urugendo reka mbihorere. Bageze muri gare barampamagara ngo babafashe. Ndabaza ntisemu wafashwe nande, nyine ndagenda njya kubita banjye byo nsanga nibicaye aho ibiro bya polisi bikorera hariya muri gare. Barambaza ntisemu aba bana bagiye he, ntibagiye muri kazo muri Kibungo. Babaza n'uwo muhungu banyaka nomero y'irangamuntu ndayibaha, banyaka telefone inomero za telefone ndazibaha. None se yari gari yahe aho ngaho babafotoreye?
none se waje kugerageza gukurikira nibura ngo umenye aho bagiye niba bataragezeyo nimero y'uwo muhungu yavuyeho ubwo ni ukuvuga ngo aho bari bagiye ntago mwigeze mugerageza ngo mubaze amakuru yaho mumenye niba baba bahari nta nimero zabo wagiraga none se ubu muremezwa icyo muri gukeka ni uko baba bari hehe ikibazo gikomeye nibura iyo uza kumenya kugira nka nimero de telefone z'ahantu bari bagiye nabyo nabukiye informa ntago haba hari impunge ngende se kuwo musore wenda yaba yarayitaye cyangwa yimwibye cyangwa wendi na Mustafa nawe yari afite telefone nukuva telefone za bose ariya Mustafa ariyo musore zose naziriho twibutse abadukurikira yuko umunsi wamaze kurenga kuko niba barafashwe ku itariki 17 bakaba bageze ku itariki ya 18 aho dukoreye ikiganiro ndetse mu gihe cya nijoro utubwira yuko yagumye kubura amatelefone yabo ndabona wenda baba babuze umuriro ariko bugeze mu masaha yine ndabona ni ntabyo ni ntabwo umuntu ashobora kugera ejo ngo abure umuriro kugeza amasaha ahubwo reka ndebe abantu mbikubwira none se ni ukuvuga ngo muri gare ni muri gare y'i Remera gare y'i Remera baba barahagurutse mu modoka ubareba cyangwa mwamaje kubazwa gutyo iyo modoka yagomba kugera i Rwamagana cyangwa yari kugera i Kabuga wenda bagakomeza bagatega ubwo yagomba kujya mu ntara n'imodoka yo mu ntara ubwo wenda bishobore ko ntago nyuma noneho bongeye kuguhamagara mu gihe bongeye igihe bahagurukiye ntago bongeye kuguhamagara nta nubwo ukeka ko wenda aho ngaho bagiye haba hataba umuriro niba mbyumva neza no kuvuga ko impungenge ufite ari wibaza impa ukuntu gare yose bareba abana babica haga bakaba aribo batoranya bonyine bakabafata bati mugiye hehe bakabafotora ubundi se abari babafashe warya ngo umbwira ko wari wasanze kuri sitasiyo ya polisi y'i Remera ariko aho ngaho baza kuhava ubwo bahita bajya muri gare ariko ntabwo nyine abana n'abana kubera ko bari bazi ko bahaguruka ubundi bagiye gusura barumuna babo ntabwo bari bazi ngo bagiye aha bari bate uwo muhungu niwe wari kubajyana uwo muhungu afite nk'ikigero cy'imyaka ingahe ni mukuru ni mukuru afite nk'imyaka nka 20 ingahe se buriya yitwa nde yitwa amuri
Amuri. Niba twibuka neza abana ubwo babuze na ni mu kigero ni imyaka ingahe ni bande? Ego. Afite Jamila afite 12. Ego. Abdurazza ko mudakiro afite imyaka 10. 14, 12 n'imyaka 10 ubu nibo utari kumenya aho barengeye. Reka ngushimire rero kuko ikiganiro tugiranye. Komeza dusaba Imana kandi kuva wenda twizere ko ababufite cyangwa se niba hari izindi mpamvu zindi babyumva bakumva impuruza yawe bana bakaboneka. Aho rero akaba ari madame wa Bicahaga Abudara twari turi gukorana ikiganiro kuri murongo wa telefone namuhamagaragaho akaba ari kutubwira uko byagenze. Urumva ko wasobanura ati barabafashe kuko abana barahamagara bati baradufashe fashwe nabande se arabwira ati kugeza ubwo agenda akajya gusobanura ndetse bakanabafotoranya akagira ababwaga ati abana ko batubwira ko bagiye Masaka bihindutse iriya gute ariko nawe ati ngira impungenge za abana barobanura mu bandi akareba gare kame mu gare birimo abantu benshi cyane benshi uruvunganzoka abana benshi cyane. Ibi ni igitangaza kugira abana b'imyaka 10 byo imyaka 12 14 n'utwana dutoya bakiri bato bahaguru kumenye ngo urokarize ngo nabana bande ikigaragara cyangwa se kigizwe wenda nuko biba biterwa n'ukuntu uko mbitekereza kuko ntiwagera muri gare aba ari umuntu bazi kandi usanzwe abacunga hari icyo ariwo twigeze kuganira mbere yuko dukora inkuru ambwira ati wasanga benda bavuze bati wasanga abana bagiye bacitse basanze se akaba ariyo mpamvu babafashe cyangwa se bakabagize izo mpungenge n'umuntu nawe wasaga n'ubimbwira gutyo ati wasanga ari ibyo ngibyo ariko icyo twagira ngira ngo ninde ni matuje nawe ndumva matuje nawe ibyo ngibyo byarigeze kumubaho n'abana akamara igihe nyuma akaza kuboneka akaza avuga biriya yavugaga nabwo nyuma bikaza kurangira ariko aba bana bigaragara ko ari abana bakiri batoya rwose bato cyane bagombye kutaha bakagaruka. Ese barabakurikiye bagera hehe kugira ngo bimenye? Nibyo navugaga nti yankunda kubabwira ngo nta kuru na rimwe buriya ritamenye mu Rwanda ukuntu ibintu biba bimeze kose. Cyambabwira n'umuntu ahaguruka aho ari bamugenda ava mu rugo bamutwara si bagatanga amakuru cyangwa se undi muntu ubushinzwe kumenya iyo bari kukucunga ngo bimeze gute byanze bikunze. Kuko urumva kugera muri gare hari abantu bamuzi baza abo bana neza babazi neza ku buryo bamenya umwana w'uruhinja umuto buriya kugira ngo umenye isura ngo nuko akanaka. Nuba ko hari umuntu ushinzwe urwo rugo rucunga neza akakome kutabize mpaka kugeze hehe. Ibyo ngibyo rero urumva ko ari ibintu bibaho. Njya nkunda kubibwira abantu bakabifata minembwe bakabifata ko ari ibintu biba byoroshye ariko ntabwo biba ari ibintu biba byoroshye hano. Ni kimwe njya mvuga rero nti nta muntu waburirwa irengero gute se. Ntabwo uburyo umuntu ahasimvuga ngo baburiwe irengero. Kuko byanze bikunze kuburirwa irengero si uri igikwazi cyangwa uri iki. Nta muntu uburirwa irengero kuko haba hari umuntu ubuzi ahuri uwo nguwo uhazi rero ntabwo ni mpamvu batavuga ngo abantu baburirwa irengero ni uko abazahuri abazaho warengeye n'uko warenze wowe kuri wowe nturi kubabona kuri wowe baburiwe irengero ariko ku bandi harababona ko bataburiwe irengero bitewe n'izo mpamvu. Nibyo rero ubwo biri ku bana ba mugabo Bicahaga Abudra nawe uri mu buhungiro hanze y'u Rwanda niba wavuze uburyo yagiye uburyo rwose yavuze ati naragerageje ndetse akabango nuwa yaranyuzeho cyangwa se ukurikije uko yabisobanuye nawe ati yaje kubura burundu ati rwose kwiriye nayo kurekurwa. Wumva ko ari ibibazo bindi ariko nyine njya mvuga nti ibibazo nk'ibi hari igihe kizagera njyambwira ntibyanze bikunze bizashira ibintu bigende neza abantu bishime umuntu yicare atuje aho kugira ngo ujye wirirwa ugenda ku buryo none nabona n'umwana umubaza wagiye wenda niki keretse niba wenda batekereje bati uyu muntu
ubajyanye se aho ntashaka gushimuta aba bana. Ariko nanone kuva nyina na yaraje yarahamagawe akahagera akavuga ati babana n'abanjye kandi bagiye gusura bene wabo, ndumva ngo nta mpungenge, ahubwo impungenge urumva ko zaje nyuma yo kubafotora abana bahise baburirwa irengero. Reka rero turebe twumve na abo bita Bicahaga nawe hari audio numvise iri gusirikira yatanze, twumve nawe icyo avuga hejuru y'ibyo umudamu we yatangaje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور ishimwe ikuzo n'icyubahiro bya Allah murezi w'ibiremwa byose, yo Imana yo yaremye urupfu ikarema n'ubuzima kugira ngo bibe ibigeragezo kuri twebwe. Banyarwanda, Abanyarwanda kazi, inshuti, bavandimwe, simbonye umwanya wo kubasuhuza muri aka kanya nje ahangaha ntaje kubabwira byinshi, ni video y'iminota mike gusa ngiye gukora. Mu by'ukuri ari na video niba ari na audio, mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire agahinda afite abana banjye batatu bose n'ababuzi, abana banjye batatu bose n'ababuzi, abana batatu banjye bose ejo nahawe amakuru n'umugore, ntago nari munyabafite amakuru. Mu by'ukuri yari yafashe umugambi wo gufata abana, kubwira abana ngo bagende batatu. Umukuru yitwa Mustafa Abdul Fatahu, mushiki we umukurikira akitwa Asia Jamira, umukurikiye musaza we mutoya akitwa Mudasiru Abdurazake. Abo bose uko ari batatu bari bagiye ikibungo ikabarondo kureba nyirasenge. Hanyuma bari kumwe n'undi musore w'inshuti yanjye witwa Amri, yari abajyanye niwe wari ubajyanyeyo, nawe iwabo ni ikibungo, sinzi ahariho ariko ni ikibungo, gusa niwe uhazi. Rero yaragiye ajyanye n'abo bana. Abana bageze muri gare ya Remera ngo barafatwa, hanyuma bahamagara nyina ngo aze asobanure ngo niba abo bana ngo koko batabibye. Hanyuma nyina avuga ati abana ni njye nabamuhaye umusore ngo abajyane, hanyuma ngo barabafotora. Sinzi impamvu babafotoye, impamvu yo kubafotora sinzi ariyo. Hanyuma abana ubwo baburira imodoka baragenda, ariko nyuma yaho ayo ni amakuru naje guhabwa n'umugore nyuma, noneho ambwiye ko babafotoye. Ndavuga nti se kuki wemeye ko bakomeza kugenda kandi babafotoye, uzi ko babafotora iki, kuki utangarurira? Ndamo naramubwira nti bwira uwo musore angarurire abana, kuko niba babafotoye bafite impamvu ikomeye kandi babafotoye. Ntabwo wamenya ibyo bateganya muri uko kubafotora, barateganya iki kiba bafotoye kugira ngo bigende bite? Hanyuma umugore yaje guhamagara uwo musore Amuri, aramubwira ati twagiye kandi tugeze kure, nta mpamvu reka tugende turagerayo. Hanyuma ubwo ngubwo umugore nyine ntabwo yari kubigenza, yarabaretse baragenda. Hanyuma rero kugeza uyu munsi, kugeza amasaha bafashwe ejo, mu by'ukuri bahagurutse ejo muri gare mu masaha atatu cyangwa saa yine, aho ngaho byo byose n'imbere ya saa sita. Hanyuma kugeza n'uyu munsi nimero y'uwo musore ntabwo iriho, twayibuze, turabaririza, twahebye, nta kanunu, ntaki, ntaho ntiyagezeyo. Ibyo ni ikibazo rero gikomeye dufite. Niba rero barabakurikiye byagenze bite, iki ni ikibazo nagira ngo rero muri aka kanya bamenye imenyesha ibyo ngibyo. Mu by'ukuri muhaguruke mutabazi, muntabarize. Mu by'ukuri abana banjye bashobora kuba bari mu kaga kimwe n'uwo musore Amuri, bose bashobora kuba bari mu kaga kandi gakomeye. Sinzi impamvu babafotoye, sinzi mu by'ukuri uko byagenze. Ubu turi mu gihirahiro, ntabwo tuzi aho abana bari, nta gatelefone, ntaki. Ni ikibazo kandi gikomeye cyane. Nibyo nagira ngo mbabwire Banyarwanda, Abanyarwandakazi, akaga dufite iwacu mu Rwanda ni amakuba, ni agahinda gusa. Murakoze kandi murakarama, Imana ibishimire. Nzakomeza kwitangira Abanyarwanda niba ari n'ibyo bakora, bagira ngo banteshe umutwe, bagira ngo wenda hari ubwo njyewe nzareka gukomeza kugaragaza ibitekerezo byanjye by'ukuri, amateka y'ukuri, ngaragaza uburyo bakomeje kunyanyasa abantu, uburyo bakomeje kwica abantu, uburyo bakomeje kwica igihugu. Ntago nzigira mbireka, nzapfa n'inka. Nicyo nasabye Imana kandi
nicyo nahamagariwe murakoze kandi murakarama oni abudur bicahaga abudra nawe n'audio yari yatanze ku kibazo cy'aba bana be ariko twizere ko aba bana baraboneka twizere ko izo mpungenge mama wabo afite kuko afite impungenge ati sinibaze impamvu babagize ariko urumva bamuhamagaye amubwira bati abo bana ntibaba bashi umuntu abibye cyangwa se agize gute ariko cyaje gukurikiraho nyuma urumva n'icyo kibazo gikomeye cyane yo kugira ngo abo bana bose ari umwana ari mukwe babure ku murongo umunsi umwe ugere n'iki kiganiro gikorwa abo bana babuze no kuvuga ngo rero reka dutegereze ariko twizere Imana yuko abo bana bari buboneke bagasubira mu muryango kandi ibintu bikagenda neza kandi bikarushaho kuba byiza nuko rero reka mbabwire nk'uko mukomere cyane ntabwo ari ikiganiro kirekire ariko dusabeho ko aho yaba bari baba bafite abo bana abana batahe basubire muri famiye Imana iri bukomeze barinde ni mwizere basiri ba perezida pese imbere kuri Kigali mu Rwanda ikiganiro nakagaruka cyane.